Papa cyangwa ikaze muri The Link Up. Murakoze cyane. Amakuru se? Amakuru ni meza meze fresh ndashimira Imana. Ariko nge ndagira ngo ubanze utubwire impamvu abantu bakurikira The Link Up ari ubwa mbere bakubonye mu hano. Kwa nari maze iminsi nahari nari mu gihugu fresh. Wari uri? Za Caribbean niyo. Ariko ubona garutse niyo mpamvu ari aha mere. Yego. Papa cyangwa kara nge nishimiye kukwakira ko birashimisha kwakira umuntu bwa mbere mu kiganiro kubera ko abafite byinshi byo kutubwira even izira papa cyangwa ntabwo ubu turamenya ngo ryaturutse abantu bakubonye bwa mbere muri The Link Up basanzwe kubona ahandi hantu buriya ariko muri The Link Up kuri no kamera n'ubwa mbere mubonye papa cyangwa kubera iki izina papa cyangwa ibyango birumvikana umuntu ukundi cyangwa arabyumva ni cyangwa kubera iki utari icyangwa cyangwa se basubede tonto wacyo ari kuri papa wacyo kubera iki papa cyangwa nyine nuko yako narenze kuba tonto ndenga kuba umwana w'icyangwe ubwo ndi papa wacyo ni ukuvuga ngo impamvu batambonaga kwana ari maze iminsi nk'uko nabivuze ndiyo za Caribbean hejuru none ubu ngubu nagarutse rero impamvu ndi hano ni ibintu nabazaniye nkuye yego nibiki se agiye gushya koko muradutwikoresha ahiye koko ni umuzigo nyine ngaho ngaho hahiye koko ni ukuvuga ngo mubyumvikana papa cyangwa ufite umuzigo ibyo ngibyo turabyumva turabibona ariko mbere y'ibyo byose kubera ko ari navuga ngo ni ubwa mbere tukwakiriye urabanza uze no kutubwiraho gatoya ku bindi bintu bitandukanye ni umuzigo utuzaniye ikintu cya mbere mu bigaragara niba ari icyangwe ni papa cyangwa koko murabibona wambaye neza pe ni ukumura nyine nge mura nimanukiye mbese imiteguro ntibayibona ibirombe si ngibi givenca si ngizi se diyori si ngiyi se ubundi dusobanura impamvu wahisemo gutya mu mutwe n'umweru urukweto biragaragara utubara twiza gutya wihitiramo baguhitiramo uri papa w'icyangwa ushobora kuba ariwe wihitiramo uriyambika ya of course uyu nguyu niwe wabyiyambitse yego nyine urumva ngenda byuka nkategura nkareba umwamikazi papa cyangwa drip father uyu munsi ari bugaragara na kaya gateguro so iyo mbonye agateguro kari butwike kagakoma imbeba ako gateguro ndakamenya nkavuga ati uyu munsi harashya koko none iyo mbonye harashya nkimanukira nkavuga ati ngiye gutwika koko niyo mpamvu ubu ngubu naje ngo dutwike koko ese kuki wita umwamikazi oya ntabwo ari ukuvuga ngo ndi umwami kaze ni umwami ukaze umwami ukaze ni umwami ukaze papa cyangwa iyo ubonye umuhanzi nawe uri umuhanzi iyo ubonye umuhanzi utari kuri jip zirenze cyangwa se utabyitaho cyane kandi afite ubushobozi ibyo bintu byakira gute icyo ni kimwe hanyuma uze no kutubwira icyangwa kimarira icyangwa kivuze iki ku muhanzi by'umwihariko kuri papa cyangwa so ngiye kuntu rero mbibona rumva icyangwe ni ukuvuga ngo iyo uri superstar cyangwa uri umusitari uba ugomba no kubigaragaza uburyo ugaragara kwa ntabwo wambwira uburyo ki ngo utwika wambara nyine tu nk'abantu bari tuvuga uri muri sekira abantu bari kukubona wambaye nk'uri muri gospel ukavuga ngo uri icyamamare gutese tuzahurira mu nzira nkwibeshyeho bavuge ngo uriya niwe waririmbye ya ngoma mvuge ngo uriya se niwe wayiririmbye kubera iki ntabwo uri kuri icyo cyangwa ariko hari abantu umuhuru ukamubona ngo uriya ni umuhanzi se atanaririmba ariko cyangwa rero mu gihe uri domeni y'icyamamare dutegura unambare neza fresh kariyeri yawe nyine uyikorere tu binakugaragara so that's why ngera rero ikintu gita icyangwe ewana ni ikintu gita cyane koko ku buryo nshobora no kuburara ariko nkambara neza urumva urwego mana we gusa indirimbo ndi buze gutura papa cyangwa hari indirimbo y'umusore bamwita Blaze yaravuze ngo umunyakigali agomba gusa neza abanyakigali akenshi nk'iyo umuntu yibereye aho ngaho muri ya mijyi yo mu byaro atari i Kigali hari ukuntu bakureba bakamenya bakagira ngo ubayeho neza cyane kubera ukuntu usa neza bakakwibeshaho nyamara atari uko bimeze hari ukuntu ngo dusigaye dupostinga za pizza twariye mu kwa mbere kandi twariye turi izo za kabunga ni babantu bakirya mu makwe nyine ubwabo ni babandi bakirya n'ubundi mu makwe hari abantu nyine bagendana agasenda bagera aho byahiye bakarya abo ni nabo nyine usanga ari babantu bakirya mu makwe abo ngabo nyine nabo ni abakimoca ariko iyo uri drip father uhora ku cyangwa cyawe anytime icyangwa aba ari ikintu kiba kiri bukurange ntabwo wajya kwambara igice cya miliyoni waba urara bibaho se
igice cya miliyoni na amvelope yacyo ntabwo wajya kubyifunga amvelope ye mwese ubu ntubi amvelope ni iyihe du akangaka niko kamvelope amvelope ipfundikira iki gice cya miliyoni ni zimwe zemewe zitari twadushashe rego bayita rego yemewe n'amategeko kuva Caribbean iyo ejo Papa cyangwe ngiye ndagira ngo umbwire sibyo iryo jambo icyangwe usigaye utera abantu bamwe na bamwe ubwo bakavuga ati se wamugana ubundagi imbere y'abantu ngaragara gutya hari n'abantu ncumuza kwa hari n'abantu numa bifuza twakifuza si ubukoko kandi kwifuza ari icyakavuga nanjye wangira kuriya nanjye wankira kuri biriya byanga mumbabarire icyo cyacyo mpora nyisabira Imana imbabazi kuba nera bamwe gucumura nyine bakifuza iyi si si fair nyine mujya mwihangana Oya ndanange ndagira ngo uze kumbwira mbere y'uko uza hari abantu bari basanzwe bambara neza ariko ntibabivuge cyane ku buryo umuntu ashobora no kutabyitaho wowe urabivuga umuntu akabyitaho akumva agiye no kujya yambara neza icyo ni kimwe kandi nabyiza ntabwo ari bibi iyi ni sitire yawe nyine uwo ni papa cyawe urumva noneho ndagira ngo umbwire ntuve hano mu Rwanda ugume hano mu Rwanda mu bastaff bagenzi bawe babandi urabona kuvuga ati nyamara uyu muntu twahuza kubera ukuntu babona akunda kwambara neza pe Just shaka mentioning abantu ubona bazi drip ubona kabisa bazi drip kuburyo babasani bagenzi bawe nyine ni ukuvuga ngo aba mbere ni high vibes gang ni genge nyine mani imeze nka Migos nyine to iyo barimo baratwika uzareba video zabo cyangwa swag zabo ubona ari Migos yo mu Rwanda cyangwa nuko bari kukureba oya nagari uko bari kundeba nta giti bamaye hari urusenda ngenda na se ngo ndabye wabo ntabwo bishoboka njye mvuga ukuri uko nkubona urumva abandi basani njya mbona nkavuga ati umusani nawe arifunga fresh uriya na betray cyangwa nawe arategura undi muteguzi w'umusani cyangwa cya bushari si ujya ukibona bushari simbizi bushari we sinavuga tu mvuze ubwo naba mfite agasenda ko kurya iwabo ariko abo mvuze tubona abantu ewanu ntibarya mu gikwe ni abantu biyambika nawe nkabivuga nti aba basani niyo ntajyana urusenda iwabo barangwa muri trap nabo mbona muri trap bari hejuru tu ni nabo mbona nyine nyine ariko nabwo impaka trap muri rusange wowe tu abantu ushobora kuba wirebera n'amaso ya babasani bagenzi bawe ukabona ko kabisa baba babigendeye ukabona ko ari umusani nje nabo ngabo mbona cyane kwa bandi mba mbona nyine bambara fresh bitewe na guza buriya abantu ntabwo dukunda kimwe hari abakunda sangleaf ukabona umusana akoze video icumi ye yambariye sangleaf ntacyo bimubwiye ngo mikagitwika ari sangleaf noneho sasa ugasanga hari n'umuntu uri papa cyangwa ewana ku buryo nyine tu nk'uko ahindura boxa buri munsi n'imyenda bayihindura yana urumva tuba dutandukanye cyane yego abahungu nazi ko boxa badahindura cyane nazi ko mpamufite nka dutatu ngaho izo mfite ntiwana ziba nanjye ubwanjye sinzi umubare hari ubu nabonye avuga ngo umuhungu ufite boxe zirenga eshanu cyangwa zirindwi ubu ngubu aza yanatwara inda ngaho ubwahubwo uwo muntu ubivuga gutyo nta suka agira hanyuma rero papa cyangwa reka dusa n'abagaruka mu muziki cyane umuntu ashobora kubona papa cyangwa arita ku cyangwa ibintu by'icyangwa arabizi ama navuga ngo niba ari Dior harambara Dior niba ari iki abazina amantuza yo ama brand yose y'imyenda ukibaza papa cyangwa akora iki mu buzima busanzwe ni umuziki gusa cyangwa ari ahantu ahurira n'ibintu by'imyenda papa cyangwa aramutse adakoze umuziki yakora iki ni ukuvuga ngo mu buzima busanzwe n'ubundi ntabwo bajya kukwita injeniyeri uri futubola uri umukinnyi w'umupira n'ubundi ndi papa drip cause nkora mu ma drip you know I'm fashionist so ujya tukwegera reka tugira inama si wowe gusa ni abasani benshi muri rusange njya nicaza nkababwira ati kosora iki ariko bamwe na bamwe ubona ko bari guhinduka ubu ngubu usigaye ubona video byiza ukavuga ati nubwo yaba ibishye ariko uriya muntu yambaye neza ninde wahindutse mu bantu wafashije utatube ni benshi cyane bazaza hano bitangira ubuhamya bavuga ati ntaramubona ariko wowe urabareba ukavuga ati nyamara uyu muntu kuva yanyegera mbona hari ikintu mbona yarahindutse nyine tunkajya mbona umuntu ko yari ari mbere sikakire umuntu mbere wenda ntabwo yakundaga ibintu by'amadrip yarabyukaga t-shirt iki n'iki ariko uyu munsi
no kuvi wabagiye butike rabanza akagukora wancacya gashati ndi butwikane ariko mbere yajyaga no mwishusho akambara ya sanglif akibagirwa ko yayishutengesheje ubushize ubu ngubu rero byarahindutse bazaza batanga ubuhamya ko pasteli iyo yigesheje umuntu agakizwa ntago pasteli ari buza ngatanga ubuhamya uwo musana ubwo araza akavuga ati narafashijwe barambinze nje narebye imiteguro do nambaraga iki za kinike nari igikera ariko murabona ko nsobanutse bazaza ni benshi n'umwe se ntibabiri ni benshi koko urakoze cyane reka tujye tuve noneho mu bijyanye na drip ibi bintu impamvu tuba tubifatiye n'umwanya nuko ibyo bintu ni ukuri ko Imana ibi ngibi papa cyangwa ari kuvuga nibyo ugomba ucuruza isura yawe ugomba rero kubyitaho hanyuma papa cyangwa uyu munsi utuzaniye iki nyuma ya mama cyangwa nyuma y'izindi zose indirimbo wakoze aka kanya ufite icyo wadukuriyemo mu gaseke bavuga ati aka kanya muramufasha ibi ngibi dufite iki aka kanya kuva muri Rocky Entertainment turacyari bimeze neza muri LOE uyu munsi ikintu twabazaniye ni Rwanda nziza pati tu indirimbo y'igihugu igice cya kabiri iyi ngiyi umuntu wese agomba kuyimenya yaje yitwa ngaho ntago waba uri umunyarwanda utazi iyo ndirimbo ntago waba wuzuje amategeko y'umunyarwanda ufite irangamuntu niyo ngo mu bugomba kuba uyumva nyuma yo guhaha uzajya banakagupfunyikira urugendo ukumva iyo ni ingoma y'igihugu pati tu ntiyanditseho official video ntiyanditseho wabonye ukuntu handitseho handitseho ngo isi yose si official video si official video lyrics si official audio isi yose bivuze ngo ino ni indirimbo tugiye kujya tunifashisha ahantu urabona ko akundi umupira w'amaguru bugiye gutangira igihugu kikabanza kikarimba indirimbo zacu ni ukuvuga ngo umunyarwanda wese ahari n'umuntu wese ukunda umuziki ahari ni ikintu agiye kujya yitaho cyane iyo ndirimbo nyine tu ni pati tu nyine sina ngombwa ngo mbivuge kuko benshi bariya urubanza butari bunake niyo nabazaniye so nabo barayumva cyangwa baranayireba ubwo ni ukuvuga ngo ni nk'agatonyanga ku byo ngiye gukora kwani ni bonus track mbahaye before yuko nangira kuririzenga none uhereye kuri bonus track ni aka bonus ko kuba mu minsi ntegura ko ngiye kuza babe bihumuriza ni ukuvuga ngo ni ukubabwira ati mufate agasenda mube muretse kugashyira mu biryo ndaje we kagendanye hanyuma yitwikire ibintu byose tugomba kumenya kuri ino ndirimbo turayisohokeramo niba wumva watwikira niba ari nde wakoze videwo niba ari he wakoreye audio ikintu dufite kumenya kuri iyo ndirimbo ngaho mbere y'uko tuyireba tugahita tunimanukira tugasohoka tukagenda ngaho ni indirimbo yanjye nshya nashyize hanze uyu munsi ni indirimbo audio yakozwe na producer bita Facebook ikorerwa ibugo iyo igisenyi ya ni indirimbo video yayo yakozwe na Kadafi ayikora tuzengurutse ibihugu hafi birenga icumi urumva hari u Rwanda hari za Canada za Finland za Tunisia hose mwageze ya urumva niyo mpamvu nkubwira ngo ni indirimbo yanditseho ngo isi yose wakwandikaho u Rwanda se harimo abo muri Canada urandikaho se Canada harimo aba Finland kwanditseho kandi ikibazo si n'umubumbe umwe ngo tuvuge ngo Afurika wapi Aziya barimo Abashinwa barimo Afurika barimo u Rwanda barimo niyo mpamvu twanditseho ngo isi yose kwa Trump barimo so ni indirimbo ewana irimo abako nibwo bwa mbere sinzi niba hari undi uhari sinzi niba hari undi muhanzi wabikoze azazanye umuze irimo abakobwa nyine tu ba mbere kuri TikTok baba Teta Glass baba Promise Kamanda abo TikTokers barenze ba Neri muri make bakoresheje abasta yego niyo mpamvu ari imwe muri video yahenze sinzi ngo yatwaye amafaranga angahe ariko ntabwo ari igice cya miliyoni oya irahagaze ku buryo ntazo iyo ngijya ku mwenda urugambere uwo munsi gusa ya aba ari agateguro k'umunsi umwe gusa urumva iyo yarahenze urumva gufata indege ikunyuziyo kagukubita gisenyi karakugarura mu Rwanda za Finlande urumva ni ibintu biba bihagaze so rero iyo video ewana ni video ihenze mumbabarire mufate iyo video muyisharinge ubundi twimanukire video yayo iri hanze iri gutegura indi video yagiye kuza mu byumweru bibiri gukomeza bayireba bayisanga he ya iri kuri YouTube iri Rocky Entertainment niho yasohokeye no ku yandi ma digital platforms yose ku isi yose niyo ndirimbo ubungubu.